Yes, ikaze rero kuri mwese mukurikira Trending 250 aho muri hose tubifuriza kugira amahoro y'Imana. Uyu munsi rero tugiye kuvuga kuri Miss Rwanda 2018. Miss Rwanda rero akaba yaraherutse kumenyekana, akaba yarabaye Iradukunda Liliane. Uyu mukobwa rero akaba yarabaye Miss Rwanda ahigitse abandi benshi, navuga ko yari team y'abakobwa batari bamworoheye, bose babonaga ko aribo bari abakobwa beza cyane. Uyu munsi rero tukaba tugiye kuza turira muri bimwe byagiye biranga uyu muhango cyangwa se ikintu gikorwa cyo gutora Miss Rwanda 2018. Uyu munsi rero tukaba turivuge kuri Sonia Rolland. Uyu rero akaba mbere y'uko ngira byinshi mvuga, reka nse nkuvugamo gake, mvugamo mbabwire gatoya icyo Sonia Rolland ari cyo. Uyu rero akaba ari umukobwa cyangwa se umumama, akaba ari ufite inkomoko yo mu Rwanda, akaba n'umufaransa. Umukobwa rero akaba yari ari umumama, mumbabare kwa ndi kumwita umukobwa cyane, ariko ni umumama kuko afite abana babiri, umwe witwa Kahina undi akitwa Tess. Akaba rero afite imyaka 37. Ubwo rero tubaze neza, yavutse nko muri 1981 avukira mu Rwanda. Uyu rero yabaye Sonia Rolland, yabaye Miss w'igihugu cy'Ubufaransa mu 2000, nimba nibuka neza. Akaba ari nawe mukobwa wenyine ufite inkomoko yo muri Afurika warabaye Miss w'Ubufaransa. Sonia Rolland rero akaba yarakoze ibikorwa bitandukanye, akaba ari umukinyamafilimi, aho kinyamafilimi atandukanye nka Midnight in Paris, akina muri filime aho byari mu 2011, akina muri filime yitwa Chaos, akina muri filime yitwa The French Minister, akina muri filime nanone nimba yitwa Les Vagabonds de la Baie. Iyo naka ari filime yo muri 2015 nimba nibuka neza. Yagaragaye mu mafilime menshi. Sonia Rolland rero akaba ari n'umuntu, navuga yuko u Rwanda ni umustar, navuga yuko u Rwanda rwakwishimira. Twavuga ko dufite umuntu uhagarara u Rwanda mu bikorwa bitandukanye, aho ngaho tuvugamo nk'aba Stromae, twavugamo nk'aba Corneille. Abo ni abastari bagiye bakomera ku isi ariko bafite inkomoko yo mu Rwanda. Uyu munsi rero mushobora kwibaza se Sonia turamuvuga hi kimwe, mwe mushobora kuba mwabonye titre y'iyi video mukavuga Sonia noneho tugiye kumuvugaho ibintu bibi cyane. Ntabwo ari ibintu bibi, ahubwo turashaka guhuza presence yagize muri Miss Rwanda tuyihuze n'izindi Miss Rwanda zabaye. Ku bantu mubizi neza nuko mu Rwanda hamaze gutorwa aba Miss Rwanda batandukanye. Ni ukuvuga ngo murebye neza mu myaka yose yabanjirije hamaze gutorwa mu Rwanda Miss bagera muri 7. Aho rero ni ngo guhera nko muri 93 hato witwa Delila Uwera, haza Bahati Grace watowe muri 2009, haza Olol Mutesi watowe muri 2012, haza Columba Kiwacu watowe muri 2014, haza Doriane Kundwa watowe muri 2015, haza Jori Mutesi watowe muri 2016, ndetse akaza na Elsa Iradukunda. Tunongeho rero n'uyu nguyu Miss Rwanda 2018 Iradukunda Liliane. Ibyo byose nubwo byabaye, ariko abafana nago babyumvaga kimwe n'abajudges, baravugaga ese kuki natwe tukibaza ese kuki buri mwaka iyo watowe Miss ko
Elsa Tour abafana ngo ntiyarabikwiye ngo muri mwitegurwa rya Miss Rwanda harimo ikibazo abafana bakijujuta tugasubira inyuma kuri Jolie yaratowe nawe ikibazo kiravuka mu bafana ntago bishoboka ni guti ba hazimo katango giti ngo imukobwa ne yarakuye kwa Miss Rwanda ugasubira inyuma ukajya kuri Colombe bigenda uko ukajya kuri Party Grace bigenda uko ese tukibaza nuhe muntu uzatorwa cyangwa nuhe nyaminga uzatorwa abanyarwanda tukamwishimira byabaye rero Liliana Kabarebe watowe ndetse nyuma yo gutorwa abenshi bavuga yuko abanyarwanda ntibanyuzwe ariko ikintu cyabacikeje akabari ukugaragara kwa Sonia Lola muri uriya muhango nkibaza se abandi ba judges bose babaye bayoboye Miss Rwanda twavuga nka ba Mike Karanga twavuga nka Mama Eminante twavuga nka ba Albert Rudatsimbo twavuga nka ba Karine Urusaro twavuga ni benshi bagiye bayobora baba ba judges muri Miss Rwanda ariko still ukabona buri munsi cyangwa se abafana ntibishimiye umukobwa wato ese nkavuga amaso abiri ya Sonia Lola niyo aje akumvishiza abanyarwanda hari abanyarwanda tugomba gukura misomo ntarinde ahubwo tugomba kumenya yuko ntago umuntu uvuye hanze ntago umuntu wategewe indege hishe amafaranga nimunyumve nabe nivuga Sonia Lola nta kintu dupfa ahubwo ikintu ushaka kuvuga ni ku banyarwanda twebwe ubwacu ntago umuntu wavuye hanze ntago ntago abafite sinzi cyane cyane nko ku bintu bya Miss Rwanda aba judges baba baragiye batora cyangwa se bagenda bajunjura abakobwa mu ntara zitandukanye baba barababonye baba baragiye babona moves zose bagenda batera baba barakurikiye baba barumvise ibiganiro baba barumvise amakuru menshi baba barakurikiye ibintu byinshi bitandukanye bigenda bivuga kuri aba bakobwa kurusha umuntu uva ikanarange akaza akaba ari convincing abanyarwanda Ni kibazo sinzi nimba ari njye mbibona njyenyine ariko ku muntu abonye Sonia Lola yaraje gusa yari yicaye hari imbere ategereje nta kintu yavuze ndabyibuka neza hari abafana bandikiye bari gutwitinga bavuga ese Sonia Lola katavuga ari gukora iki ese ko nta gitekerezo ese ko ntacyo avuga ko nayibaza ari kubaza abakobwa bari kurushanwa ese yaje ari hariya gusa ngo tumurebe cyangwa ibyo rero no kuri Twitter wabonaga abantu bagenda babivugaho cyane nkibaza ese nimba ari uko bigenda I mean nimba umuntu yategewe indege akaza gufasha mu gikorwa cyo gutora Miss Rwanda ese buri munsi cyo duhamagara abantu batandukanye bazi badutoreye Miss Rwanda kuko nimba uyu munsi ari Sonia ejo azaza you never know ejo azaza Miss Wundi utandukanye ese tuzajya duhora dutumira abantu bavuye hanze kugira ngo ubwacu twebwe abanyarwanda twakire umukobwa watowe kuko niba mutabyumva neza cyangwa se niba mutayibona neza iyo umukobwa atore kwa Miss Rwanda ariko akajyaho ayo makimbirane hakaba hayo makimbirane buriya bitera n'ikibazo umukobwa watowe bimutera ikibazo yumva yuko adafitinga yumva yuko adakwiye kuba yumva yuko banagiye gukora batamwakira neza rero nkaba nabwira abanyarwanda ngo mureke twakire buri muntu wese utoye kuko nitwe tuba twamutoye binyuze muri za SMS mu gutora ku website atandukanye gutora ku mu buryo butandukanye bwose nitwe tuba twamutuye reka tureke gutegereza umuntu uvuye ikanarange ngo aze aba ari budukomvisinga umukobwa twemera nka Miss Rwanda ushobora kuba ufite igitekerezo cyawe nawe ushobora kuvuga uti nange ndi kunayiboye nabonye ko Sonia Lola yagize impact nini cyane kuri Miss Rwanda cyangwa se ukavuga ngo nitwebwe abanyarwanda ubwacu twifitiyemo ikibazo mu kwakira ibintu abantu cyangwa se mu kwakira ibintu byacu
umuntu twatoye ariko twamwitoye yatorwe yatowe n'abanyarwanda ubwabo. So rero ushobora gutanga igitekerezo cyawe muri comment hasi aho ngaho, ndetse unakande subscribe. Mugire amahoro y'Imana, yari Trending 250.